uriya muntu kumwe natinzemo habaye uracaniye kira uracaniye iki ndabona yamanya isuri radutembanye mwabantu yamanya amabyara ariko yapamo ntagenda atiheshye akusimana eri wani bimeze gute ubunguko ibintu bimeze nabi pe cyangwa wahura n'iki wa muntu dukoca twubaka biti zimeze gutya mani tuwe n'umuntu umwe waza kuzimyamo ko umunsi wose ukagenda umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane ko batakinya bagiye abakayitasi nibakinya ndagata n'ibindi barazifunze niba barazitoza ikintu cyabaye Yesu nicyo bita gushyiraho kw'abantu uburirwa ni bya bintu bidindiza iterambere mani ariko rero aya mezi ni mabi yakamama mani urare ku tugori twera uzajya wirira ubugori n'ubutane n'ubushyira n'ukunya bagahera mu gitondo bari nta n'umwe uruhuka ijoro rikagenda rivuga azajya bagira ubwoba akumana igenda arakugura ibuntu uzongeze mu rugo umugore atanya akambwira ngo amafaranga yo guhaha atangiye ati umunsi nabuze abantu bane ndi kubyumva reka dutegereze buriya turebe cyamani mu rugo ni hasi no hejuru noneho abana rero mu gitondo iyo y'abana rongora turi nirukanka mbakwe kuko abanyaka ibyayi ibintu by'ibikoma nakubise ariko buriya rero reka dutegereze turebe wabona abana reka teme hano babona hano uragenda ukabona ko n'umunsi no mwana urasa umuntu ndabona umuntu aje mwana uyu munsi nituburara abanyi baraboneka Yesu mbese bitashaka mbona murimo muraribi uretse shaka kugenda uri kujya nayo nakubwereka nigende kamari nigire kuni ntago ari upfa kunya mani nose bimeze bite wembwira niba ari amafaranga ndakwa ishyura nanga uretse ibiciro tubanze tu kunya ukarangiza werega muraya nayasatura nimushaye mu mbwire bingaje turebe mureke apu wowe uranya n'amasizo Yesu ariko se mani uzanye ibintu byo kwihesha eka n'inzara ndazishora mu mane ariko ngire vuba ngire vuba rwose aka nigendere cyane agaswera ubundi usaba n'uzayibona yo guhora yo kunya niwihe ntagenda atiheshye ndabona cyane tuburu twari ikinyara nahoka sinanuka musubize nigende gusubiza musubize mane nigende tugenda shaho uzagenda ariko nyiri umuntu aramaza atabona genda shaha nabo y'inyanza ndani nyuma byindi mwe niyo nenda tambaye ijana okay nari urarenze ukanya imibyindi bindagwanyo Yesu ku mibare mane ndarangije reka nigende urarangije okay nari bigenda shaka ariko wemenye satani muzanye ute nawe se arashaka kujya mu babatura mafutu bajyanye he mwana amayi nase masaka none se baraba naba kuri rege nabaye yewe tugiye kujya dukora nijoro ndakaza akazakumira bati akizi wana wese zatuzije kubona cyari kiremereye iki gitumba bakijyana cyumva mane kusimina ibisazi bari mwana wakoze kabisa wakoze yakazi kanyita karangije nakutwaje nari bigenda turaza kubivuga ahubwo ibiciro byanjye rero mani nari bimusore ako se mugabo imyaka ufite uwemeye kugenda ngo umutumba mani umuntu umugabo ntabwo nimufashe byakomeye imana umufasha wo yakomeye n'urutumba ufite mu gihe none se mbese gato nawe uje kunywa umfasha banza wishyure banza wishyure angahe kubera ukuntu mbona wagowe ntacyo dukubitira igitano ntabwo nakwishyura urabanza twishyura ntabwo wabishe kutatwishyura ishyura wowe iryitano twishyure ko bari gutanga ibintu birebire dore wayabonye ni Kigali naho mbona umeze nkazo waje n'urutumba ruwe gose rongora turi amayi nkawe weshatse n'igiti kivuye hari yamayi nkawe Yesu apu no muri cyatangaga amacase igitana ntagenda atiheshye Nese mane bro uriya muntu ni amiba y'ubwatsi ijyanye he none ubasha nese cyangwa uri kujya he uri kujya he cyanje gutigikati byakomeye gutigikati zungu imiba y'ubwatsi hano hantu handitse mu kiraro Yesu ubona nyine ngiye ntabwo uri muzima akubiro ni yabarongo umva reka mabwire reka muzima kimenye uretse ejo muzumva inkuru y'iki yenge kubishyura yanjye ariko nizere ariko mudibukira ko ntabwo nizera ko umuntu yaza kunyaka twino bintu ngana gute ntago ariko medisha nusuni fata umwanya nabitayo mubyahe nuko navuga ko ndibuze yuko nje gukora ibikomeye ahubwo mu mwana akibaza pe ndebe umva abasongiye kubakubita amafaranga ashira amafaranga to inote y'icyo y'igihumbi nari wakubye igihumbi ni menshi no amayi nkawe haye mite bami umuntu kumwe natinzemo habaye uracaniye kira ndabona yamanya isuri radutembanye mwabantu yamanya amabyara ariko yapamo ntagenda atiheshye